Ahubwo mbwira ngo warayishyize akana mu mago kweri. Ayashaye imbere kuko yaba ingana kose ni ipusi. Jesus, kuko yaba ingana kose ni ipusi wotuza. Wowe se rije sha. None se izina ryanjye ntaryo uzi kandi? Sumbwire ko ari uyu nguyu. Uyu nguyu rwose. Aya wowe baragushakasha bano. Bande se kandi wowe tugenda nakoze iki se kandi? Babona urazana itetero mu nzu sha vuba tugenda. Ngaho nabikubwira. Uko byatangiye. What? Who do you the beat? This man. You want kuri bari gutyo. Wowe uko ugenda nta n'irasi y'isuzu uzi ko umuntu ari bugahire. Basi mujye mu ndebe. Ariko ushoboye iminsi ibiri umaze muri iyi nzu urumva wambyimanye ku buryo umbuza no kujya kwirebera amaji yanjye. Amaji yawe se niyo turirira. Uburyo ugomba gusiga icyo umuntu arirwa ariye. Nese umuntu arirwa atariye. Ariko ubundi icyo cyizere ugikura he sha? Gikura mu mutima wanjye. Uzi ko ushobora kongera kunkoraho. Nyine ukisanga wahise usubira iwanyu tu. Usubirayo. Uri seriye se mbigire seriye usubirayo? Gire seriye ntabwo nakomeza kwicwa n'inzara kandi mu rugo ibiryo bitabuze. Yaraye akana mu mago. Yeee! Oya ibyo bintu nyine urabimbwira. We Serije! Imeze bite? Komera mu mwanya. HG. Komera mu mwanya. Necessary. Kuturamukiye se ni amahoro. Oya ni inkuru nziza ahubwo narije ngo nkubaze. Nziza kandi. Ahubwo mbwira ngo warayishyize akana mu mago kweri. Se wabonaga ntashaje nk'umurima mwa. Yego wari ushaje ariko wakabije. Gute se? Koko iki se kandi? Ese umwana arakuze pe ku buryo wiyumva nk'umuntu washatse umugore. Ayashaye imbere kuko yaba ingana kose ni ipusi. Jesus, kuko yaba ingana kose ni ipusi wotuza. Ariko narumiwe noneho. Uzi kurota ari utazi igihe izazira. Sharibu we biriya bintu ni iterabwoba. Ni iterabwoba. Ni iterabwoba. Data mukaba ufite imyaka ingahe? 15. Mana yanjye! Urumva umwana adakuze imyaka 15 ni myinshi. Arakuze. Buriya reka nkubwire. Ikize. Bajya bavuga ngo iyo utarakaragwa urumva bagukaragira muki muri butine munsi y'inkweto. Buriya nibagushota umugeri mu ntuzi ayo barasa murashaka. Ase bantera umugeri bambaza iki? Niba umwana twumvikana ikibazo kiri hehe wowe? Murumvikana. Okay. Mumvikane rata murumvikana. Ntabwo twumvikana kuko nabura ingiye no kuvuga. Ibaze kweri urashaka umwana nk'uyu ukatuma nanaburara. Unazi ikibazo ufite. Uzi impamvu se? Ese wabanje ubanza ukumva ubundi ikintu kiba cyatumye mbikora. Aha ni igiki? Wagira ngo imiteto ibanze muvemo ubwo nari kuza guhaha imiteto yamushize. None iwabo ntiyajyaga. Yesu! Uyarega amenye kuko hano atari iwabo. Si iwabo ahubwo ni iwabo w'abakene. Nawe aho ngaho utangiye gutekereza. None urakize. Niba ukizana umwana akabura nimumara n'imyaka ingahe ubwo urumva azaba ameze ute? Sazajya iwabo yarabaye umunahi. Wenda nubwo nkenye si ngombwa ngo ubinyibutse. Byibuke nyine urabizi ko ukennye. Ibyo ndabizi. Ahubwo ndabona dose. Komera. Bimeze bite boss? Serije ni uwuhe se muri mwe? N'uyu. Ni wowe Serije sha? None se izina ryanjye ntaryo uzi kandi? Sumbwire ko ari uyu nguyu. Uyu nguyu rwose. Aya wowe baragushakasha bano. Bande se kandi wowe tugenda nakoze iki se kandi? Babona urazana itetero mu nzu sha vuba tugenda. Ngaho nabikubwira. Ese mwagiye mwumva mani? Ese barumva iki? Ndetse njye niba umwana twumvikana ni ngombwa ngo munjyane. Umwana nyine umwana asa n'umuntu mukuru. Rata boss ninde umugutumye? Ninde oya ninde umugutumye? Ninde ushaka se kandi ninde? Tugenda urababona. Ninde? Dore baparitse ari avanga gare urababona. Niribwa reka nyigutwaye.